sibyo reka ntacyo nagukorera uzemera impano zaguha uzayemera nzayemera pe nzakora buri kimwe cyose ngiye nzakwitura imana ntabwo wenda zabihwanye n'ukuntu wasevinze ubuzima bwanjye ariko ikiriho ni uko hamwe n'ibyo nkora byose inzira yuzamo yose ngiye kugushyira mu cyiciro cy'uko waba part of my life ku buryo mu byo ntangira gupanga guhera ubu ngubu nawe uzaba urimo ni ukuri pe sibyo ibyo bintu tubishyiremo imbaraga ku buryo tutazongera kuburana urumva ngukeneye njye nta nubwo ndamenya ubundi tugiye gutaha umbwira ikintu nyifuzaho kandi urase ku ntego nta kibazo pe umbwira uti ndakwifuzaho iki naho ibyo kumwana ndagukunda agana ndagukunda nukuri umva ndacyakubwira ahubwo byihuse nta nubwo ndi butinde twihuse tugera mu rugo ngaho ukimbwira se nona Ndi hano. Mbese mu gikoni? Uyu munsi ngiri mu gikoni. Ndashaka kubitaho. Minsi tuba twamaze twarakubuze makarore n'ingera amaso. Sirara byano. Niko. Ndabona aho izindi uyu munsi nafite gahunda ko nigomba kubatekera dore igihe umaze ibiryo by'umukozi rwose rangiye uyu munsi by'ibiryo bya cyumweru ni kinini siko tudaheruka kurya ibiryo watetse wa mugani ngiye kubatekera rero ntabwo biba byoroshye se wabyiyongoje utuye umukobwa yagiye hari utuntu namutumye ku muhanda tw'uturungo ntari mfite ariko yagiye karuna agiye kuza ibintu byo kwigwa njya hariya ku muhanda rwose ndashaka muri iyi minsi nk'ibiri ndashaka kubisigira keza nkareba icyo nawe yigira muri iyi minsi uzi ko namutetesheje nk'akabya ese yumva buri gihe twaba turi kumwe nawe ndashaka noneho kumurekaho gato keza akagira nkareba ko hari icyo yaba yarahindutse ariko na n'ubu ngiye hari ibintu binshobera ni gute keza ira business tujya kwishinga yari ya keza agomba kuyitaho ikamugirira akamaro tukareba ko nibura nawe yakumva ari mu mwanya mwiza wo kwita ku buzima bwe no gushaka ikintu cyamuteza imbere ni gute ukimwirukanka inyuma ugafata icyumweru cyose ukaba hariya akaba ataguha n'akanya ko kwinyagambura ariko mbona muri iyi minsi yarahindutse birimo biraza ntabwo ari nka mbere shereye ubona ari akantu kiyongeraho ubona rwose birimo biraza noneho ugereranije uko mbere yigiraga ntabwo ari uko ari kwigira amaze gusobanukirwa rwose abakiriya noneho basigaye bamwumva se bya binde bamuha igihumbi akabagarurira bibiri biriya byari ubutesi ubusa azongera ntabwo azongera oya biriya bintu ugomba kubimuharira nk'ubu urimo ndatekereza uburyo twafungurira indi shami mu ntara akajyayo nde twashyirayo umukozi ukajya ukamusura rimwe na rimwe mu ntara ntabwo ari kure na za Muhanga ndashaka kugira ngo njye mpora mu nzira se kandi cyangwa nzajya kuba yonze oya nzashyiraho umukozi ubimenyereye nzamuvana hano mu kazi kacu dufungurire ishami akorereyo ariko nibura nko mu cyumweru kabiri ujye usimbukirayo ukore controle umbwire ko bigenda nanjye nzanyuzamo irindi rimwe ngende mbasure kubera ko hariya dufite abakiriya benshi biriya bintu byo kuzajya birirwa bazi n'ahangaha twabegera bakabona yuko turi kumuha serivisi yuzuye urabyumva gute icyo byaba bitwaye ni mpamvu rero umuziro kuri njye ni uko mwamujye kuba mu ntara sinumva naba ngangiye nyine ushaka ko mwamujye ugenda ngo umare iminsi ngo umare iminsi ntabwo byakunda naba nkugabye
aho je mva nkubwire ko Naomi bya bintu byo kwiga imyuga amubwiriza mbikubwira hari ibyo nakubwiye nawe mbigeze kumva ngo ashaka ibintu by'imyuga byo kudoda oya wigeze ubimbwiraho narabikubwiyeho wigeze ubimbwiraho yego yarabijundi rero ngiye yarabimbaza ngo twamuretse bakajya kwigira imyuga ngo rusi ko yabimufashamo mu bintu byo kudoda kandi buretse nzakubareza papa keza uretse ko nta n'ikibazo kirimo ugiye gukora imirimo ukayirangiza kare wasimbuka kugenda ukiga nta kibazo oya ndabizi hari ikintu byabitwaye nyuma rero yaje kumbwira ngo ahubwo ngo ibyo bintu bye ngo hakenewemo n'amafaranga ngo iki ngo hakenewemo amafaranga ngo kugura udukoresho ngo yakwigiraho nyine urabona nyine kwiga sinzi ngo ibitambaro amahugurwa hariya bisaba nyine udukoresho tw'ibanze kugira ngo abashe kwiga neza none se aragira ngo bigende bite ngo akeneye amafaranga $30 cyangwa 70 ngo kugira ngo nyine abitangire ayo mafaranga se kazavaye ngo tukayamuguriza ngo tukajya tuyamukata buri kwezi ngo tugakuraho make ngo tukamusigira utundi duke azajya agura amavuta cyangwa akagura utundi tunakeneye ngo paka ngo igihe ngo azayamarira byangana byose buranze nawe rwose ntabwo bimbwiye numva n'ibyo ngo tukajya tumukuraho make none se wamushubije namubwiye nyine ngo nzakubaza namubwiye nzakubaza papa keza nyine tujye tumuha make andi tuyiyishyure nyine gutyo gahoro garuka kijyanye n'ibintu okay yewe nta kintu bimbwiye sibyo niba yemera ko ari ubwo buryo twajya tuyakata ku mushahara we bikarangira akayamaramo twayamuha tukayamwishyurira nta kibazo bashari yumva ikibazo abakozi ko ari abatindi ibaza umutangiye ayo mafaranga mu kwezi kumwe mu kwezi kwa gatatu tukabona aragiye akagenda atayamazemo akadutwarira amafaranga ubwo amafaranga 60 cyangwa 70 yabatwaye ntabwo ari amafaranga ntabwo waba ufashije n'umuntu ubuse ntabwo wari n'umuntu urimo gusabiriza ukagufatiza inote 5 za 5 ukazimuha ubwo badaza utamukariza umuntu uri ku muhanda ngo akira ndagufashije none afite ikibazo bisa n'ugufasha cyangwa ukwaye we niba umwemereye reka tuzayamuhe sibyo ayishyure ndibaza neza twayamwishyuriye gutyo nawe arimo kwiga neza ntabwo yapfa kugenda gutyo nzamwandikisha amasezerano yuko muguriye hanyuma se nzamukurikira hazajya hariho uzakora ibyo ushaka ngo uhaye uburenganzira nguko rero ngibi bya Naomi wacu oya uzambwire nafataga no gutangira uzafata amafaranga 70 yamuhe gusa uzamenye uburyo uzayamwishyura reka mubwire singiye amenye ko biri seri ntabwo nabasha gukora 70 ngo mbihereze nawe kubera iki se uzayamuhe sawa ngewe uzamubwire cyangwa ndashaka kanya nzaganire nawe numve nge rwose kubara mu note zanjye zingahe nkahereza nawe ngo ujya kwiga ntabwo umutima nawe ubona ibyaname byihorere tuzabikemura gutyo no batari ibintu bikomeye shaka ukuntu badukora agasupa ahubwo dore ese ibyo birungo bya birageraho ryarwa wabutumye ya midarasini yawe cyangwa ari birungo minsi zo bakoresha ari sawa pe akamudarasini birungo bikora yakoze amana mbonye kudoda nabyo biragora umunsi wa mbere wabonye umeze uko se Naomi nyine nishimye ariko ikibazo nagize mana yanjye ikibazo nagize nuko hari haruguru Imana rugira umushi ese buraba nuko atasanzwe ameze we umva yarafite ikintu cyitwa umushi amahane njye no kuva naba ubwa mbere nari babye bimbayeho bakuzi kuba uri kwiga mbe ntari guca kubigeza andi nibinda kubwiye gukata andika ibi ngibi none se ngiye ufite mu mutwe hatoya Naomi uriya mumama ko ari umwana mwiza cyane ko ntabwo yari arimo akubwira n'abakwanze yagiraga ngo basi ibyo uri kwiga ubifate neza sigo se uzavemo umukozi mwiza nk'uko meze uriya mumama ni umwana mwiza uzareba numara kubifata muzumvikana burundu nta mwarimu nimba yigisha umwana umunyeshuri agomba no kumufata neza kugira ngo n'umwana yige neza ariko birambwiraga ngo ntabwo uzi icyakuzanye uko mbona ngo ntazi ngo ibyo urimo ngo urabona ngo ufite ubwenge
ngumva ngo nimba ngo ntabwo nyifite ngo uzambwira yuko ngo ugende ntangira kugira ubwoba rega ntabwo yabura kugushyiraho igitsuri kugira ngo ufate wibyijujute sibyo none se ikibazo mfite yumva hari ukuntu wenda umuntu aba ari kwiga ariko hari n'ibintu by'imibare ngo urimo ngo kabiri ngo umare ngo gukuba kangahe n'abana njye ntabwo imibare nyizi neza cyane cyane imara ya kabiri ntayo nzi nawe umishyiramo umwete ariko nawe uzabifata sha nawe rero ikibazo ariko urabizi ko mara ya kabiri inanirana irananirana nyine kubera ko utabishyizemo umwete ikibazo gukuba biravuna none se ni gute uzatangira kuvuga ngo ibintu birakuvunye ari umunsi umwe ugiye gutangira kwiga shyiramo imbaraga n'ubundi ntabwo wagera ku kintu utavunikiye si ubizi ibintu byose ntabwo bipfa kuza gutyo gusa umuntu cyakoze amana yanjye reka nkubwire nageze mu ishuri bwa mbere nahise numva nkize nahise numva nduhutse nahise numva nyine kamera yanjye imeze neza sha rero Naomi impamvu ndi kukureba gutyo n'imwe urabizi ko akazi ko mu rugo ntabwo ari akazi sibyo ntabwo wisanzura nawe urabizi ugenda gatoya bagatangira bakagutuka wakorora bakagutuka none ndi kwibaza aka kanya ubonye uko utangiye kujya kwiga basi ngo nawe urebe yuko wava mu burere utangiye gucika intege ngo ngaho ngo mara ngo zakunaniye ngo ngaho ngo abantu ngo bari ngo niba ngo yambwiye ngo niba ngo ukata umwenda ngo ukafata ngo metero ngo biba biroro bya metero n'amayero papuro urumva rwa rufite utuntu tw'utuzeru twa kera arambwa ngo nimfate ngo imashini ngo ngana ibaze ngo ndodere ngo kuri tuba turungo tutanagaragara ngo ari umurongo uri bari ngo horizontale niba ngo public ntabwo mbyibuka ibintu yambwiraga akumva ntabwo ari ibintu byoroshye nawe rega bura ibintu birimo imibare biba bisaba kumenya ubwenge none se Naomi atagushyizeho icyo gitsuri nyine ibyo biri kugusaba kumenya ubwenge kubizi ko utabizi nyine wabimenye cyeza ntagira umushi wagira ngo ararwaye sida uzwi none ugiye umushuka wagira ngo baratwite nawe urimo urakabya birenze navuye namwanzi cyakoze n'ubwa mbere ngewe Naomi nanze umuntu wowe reka ndumva nazanasubira ko nyine nzasubira ko nakubonye nkubwira ari kugushyiraho igitsuri kubisakugira cyangwa ngengere gutya nge muzinga cyase uko bajya bakujya kudukubita none tukazinga ababyeyi bacu noneho cyangwa ngende tuno none maze cya iyo bajyaga kujya ukungutana narya gatuno nagiraga gutya noneho nkaturya ahubwo ntukamire nibyo nuko ubona ubumuzinze cyangwa ukagira gutya gufata agati ukagashyiraho nimba ari hehe tuvuga ibintu biri seriye tukiri aho ngaho rero wayikize ubu ngubu turi kuvugana ndi kumva ntanataha no mu rugo kubera iki zigaye numva naba nibereye ku kazi gusa oya se sha nyine nibyerekeranye na Queen yakoze iki Queen arimo arashinge pe gute se arimo aratuma kwihangana binanira yakoze iki ibaze nikodeshereje inzu yego njye mva ku kazi ngende niruhukire urabizi ntabwo nkunda ibintu bya stress none umukobwa ndimo nataha nkamubura isaha yo gutaba umuntu ngana kuri aho witonze wumve ikibazo cyawe uri enda hubukaye wajureka akagende gakenge ngambwira hari ahantu twavuganye azajya agomba gushyira urufunguzo mu gihe adahari birumvikana nk'abantu babana nyine urufunguzo ndahagera nka rubu ego nasiga ibyo guteka nkasanga ntiyabitetse ntiyashashe igitanda yego ye ntiyakubuye yego ye ntiyogeza isahani yego ye mbese muri makeya uko nasize ibintu niko bisanga none se ushaka ko Queen atakoze ibyombo ntagakubura icyuma araramo ntago agikorera isuku nyine reba akageto dufite nawe kuba utagashyiramo isuku wumve ariko uzaze kudusura none yigize boss nyine arakomeza nyine byose n'ubikora wenyine byose n'ibyo bikora pe ariko cyeka nimba waracumbikiye boss lady cyangwa Queen Elizabeth shaka yananiye wikihangana pe nakara ahubwo komeza ukarezamura umujinya oya nanone mwana oya umva ye urabona mise muzamura umujinya byantera kumwirukana oya none umukobwa w'imyaka ingana kuriya
utazi no gukora agasuku ahantu yaryamye utanavuga ati byose turashonje umuntu uncumbikiye yasize amafaranga yo guha cyangwa ibiryo reka mbiteka asanzwe twariye ukava mu kazi unaniwe gutyo ko ari we nawe ukora ariko nurese abagiye akunda kuzungera ariko na roho mbi buriya arakuze ntabwo nakwinjira mu bye akuze ibiki se nimba akuze yagiye akikucuma hakuze ko mudetsa nuze nimba akuze kuyatanye nawe ikodeshereza abe mu rugo rwiwe yigengeye mu rugo rwiwe rega nimba uzi kucumbitse ugomba kugira ibindi bintu ukorera abantu hakuze ko abantu baba bashyitsi mvuye kureba wa mugabo icyo kibazo cyayasanga akora asanze n'abakiri mu rugo urabona tudakwiye kugira ngo twandikishe buriya butaka hakiri kare niba uzajya kubwandikisha ubutaka shere ibintu byose biriya bintu by'ubutaka ni wowe ubimenyereye nyine ugomba kubihagurukira wowe hakuze ko ubutaka butakwandikisha turangaye gatoya twasanga bari abantu bahatanye no kubwita ubwabo nyine ubutaka iyo butakwanditseho ntabwo wari ubwawe karimo ijambo yarabimbwiye ngo njya kuvurira ibiti mu matwi ariko biransaba ko kukira cyumweru gitaha ngomba kubihagurukira nkashaka umwanya nkagenda biriya bibazo byose nkavuye birangiye deni nkashakisha uburyo nagira gute nabwandikisha sino nubwo bigoye sheri noneho hari ukuntu ngo ujya kwa noteri niba wikorera ngo mukavuye muhererekanyije birangiye nzabishakira umwanya ni negligence twagize ariko nta mpamvu yo kurangara ku mutungo nk'uri utimukanwa aba ari ikibazo gikomeye urahavutse ikibazo bitakwanditseho nibwo wabona ukuntu hari ibibazo genda bizi rwose ibintu bitakwanditseho ntawe kigaragaza se ko ari ibyawe n'ikihe ntacyo ubonye umukobwa wacu agaca arimwo nibwo waseka ukihereka wowe mukobwa se Naomi yashyushye yashyushye ngo iki se kandi yatokombeye ngo ngiye gushinga ikigo niba ngo azashinga ikigo ngo kidoda ngo ku buryo ngo njye nawe ngo azajya tudodera ngo imyenda ngo tugiye ahantu ngo tugiye nko mu bukwe nabwo wa mukobwa we urize urarangije ushinze ikigo uratudodeye birabaye ngo njyewe akora nabagira umutendo uwo arashaka someone knocks warabyo umutwe mangaza Kennedy karibu kombe ni wowe ni Kennedy karibu muraho yego muraho oya twongere karibu cyane star makuru y'imisisi ni sawa ndaho ubuzeho pe kuri pe nanjye ntabwo nagaherukaga niyo mpamvu mpobeye nk'umuntu utaherukaga ntabwo nagaherukaga pe ariko rero wananutse sinzi ni siporo nyinshi urimo gukora ni ibiki nari urukumbuzi telefone yanjye iri nari urukumbuzi keza yamaze kunzonga ariko buriya ahubwo wakagombye kuba ubyibuha kubera urukumbuzi kubura amahoro bikaba bimvanye iwacu rwesero bikanzana ku munini ariko nawe rwose urubuti wabeshya urukumbuzi rukuvanye ku munini rubanye ku munini bimvanye iwacu rwose keza sahari ko mbona yanze kubaderanje akaba yagiye kuba bahaye umwanya harya keza ari keza yagiye mu kazi keza ari mu kazi mu kazi namuhamagaye inshuro nyinshi sinamubasha kumubona niyo mpamvu nabivuze teka nyuranganze maze niba namubona icamo se cyangwa idacamo wamuhamagaga nyine igacamo oya ntabwo imbere y'uwicamo kandi bimaze igihe sure telefone ya keza kuri telefone ntabwo muri contact nicyo kibazo nyine cyari gihana numve ko ari amahoro ndebe ko ahari cyangwa se yaba anahari nkamubaza niba ari amahoro kuko ntabwo nsobanukiwe icyatuma keza ni amahoro keza yagiye mu kazi telefone ni nzima utuntu ntiyagutse avugana na wa mukobwa w'umushuti wiwe keza ni muzima cyangwa yaba yaramburuze
ntabwo ugira ngo wumve ibyo tuvuga ndetse keza yakuburokera iki hari ikibazo mufitanye none se kwidacamo na rimwe na rimwe telefone icamo kandi ngerageza kumuhamagara almost every day aragenda ari amanetiwaka nabyo shema make kutazimana undi mwana mbabarira sorry nayo nguhagaki mba nibagiye urakoze kunyabutsa sheri nguhagakishije umwana ndamwagakira cyangwa ari imbaragara dufitemo imitobe hano imbaraga nkigira dufitemo imitobe dufitemo akavinyo kawayini niba ugashobora ngira agakoka kaba kabaye rwose ndikundira fanta kongera imbaraga mu mubiri nanjye niko kantu kanjye pakeza baranseka amakoka azangiramo ingaruka wayambuye buriya choice y'umuntu nta wundi wayivanga ko binabyibushye nyine ariko rero keza telefone bamugana ibyo kubwiraga mama keza iriho ari no ku kazi uramutse utihuta wanyurayo ukamusuhuza ukareba n'ibyo bibazo by'amatelefoni ukamubwira uburyo ugamuhamagara n'umufatishe ukareba ibyo ari byo kuko biratangaje ni muzima arahari nanjye babintunguye nese akaba yaramburutse atabishaka akuze kuburuka mupiki ariko hari ikintu cyabonetse ko ngiye yarageze nimero cyangwa mwe mwibuka kumuhamagara tumuhamagara nsina keza yatashye abari kuri telefone ntiyagenda mu gitondo atari kuri telefone atavugiye kuri telefone nako ntihari kwivugiraho umuntu ababyumva okay ntacyo ibyo ni simple murakoze wowe nubona akanya ko nabikubwiye enjoy ubonye akanya utihuta wasimbukira ukamureba mugakemura n'uko ari byo nkeneye se ese ikibazo mufitanye pakeza rero ngo mugakemura ibyo bibazo ibintu by'abakundana rega buriya wamenya ari ibiki we nibagerayo baramenya uburyo babyisobanura gusa tubihaye umugisha bize kurangira ikibazo ese mwagize ngo nagenzwaga n'icyo gusa mfite n'indi nkuru idashimishije ariko inyerekeyeho gute se kandi Kennedy buriya mwari kumva babahamagara ngo nimuze mwakire murambo wa Kennedy oya se kandi uramenye mu minsi ishize hari abantu banabyita ko bashimuse ndimo ndigendera ku mugoroba bahita bamfata kace bahita banjyana mu ishyamba baraniga barankubitagura ibyo bintu biracyaba muri iki gihugu niko bimeze rwose bendaga no kunyica bambwira yuko ari abicanyi baranyisobanurira bambera imfura ugendaga n'amaguru asaba umugoroba rwose kwa kundi nitahira hano hafi muri quartier y'iwanyu bambwira yuko babahaye amafaranga kugira ngo banyice amafaranga hari umuntu ngo wanguze ngo abaha amafaranga ngo banyice rwose barankubita basiga ndi intere sheri baze kwishyura abantu gufata amafaranga ukishyura abantu ngo bicumure wese ahubwo none se Kennedy mbabarira umbwire abo bantu bakubwiye umuntu wabatumye we ahubwo se bataranamubwira wabahonotse uti kiriho bari bamfutse mu maso barankubitagura ntabareba ntazi ngo ni bande cyaze kubw'amahirwe bemeye ko tujya mu mishyikirano tujya mu mishyikirano turavugana barengereza amafaranga kuyo bari babahaye bakubwiye n'umubare yego noneho mbemerera make barankundira bumva nyine amafaranga yabo yiyongereye ndangije nyine ndarusimbutse ariko basize ndi intere ndyamye aho ngaho ubu rero nagira ngo mbabwire iyo nkuru mumfashe gushima Imana n'ukuri kuko abanzi ari Imana icyubahiro pe kuba ari no kukwica se bakagenda ahubwo abo bicaye ntabwo babimenyereye pole sana sha yaba kuranuka kose akoze ko ibyo bazo bazanye banize we ntuzongera kugenda n'amaguru ujye umpamagara nze ngufate ku kazi ibyo bintu by'abantu se ariko ibi bintu sinzi Kennedy cyane kwihangana pe gusa reka nkugire inama uramenye ibi bintu ugomba kumenyesha inzego z'umutekano ukishinganisha kuko ubuzima bwawe buri mu kaga niba abantu warabahonotse gutyo ejo cyangwa ejo bundi nyiri kubatuma azakubona ugenda uri muzima asange yareshuwe kuri aferi ya mbere ashobora gukora ibindi bintu bibi wakegera inzego z'umutekano ukabwira polisi ukabwira ikibazo ufite
yego sibyo Kennedy yego rwose niko nzabigenza abapfa kuba narabonye abo batumye nubwo wenda ntagize amahirwe yo kumenya uwabatumye ariko reka nishinganishe kandi igitekerezo nicyo nuko ndabashimiye oya ugomba kubikora kandi mu maguru yihuse ku buryo bagomba kuba bizi bagahita bagufasha kwitegereza ariko umutima wanjye uransuka wanyumvishe ndabizi kuri papa urukundo runyuzuye umutima kandi ndi wowe ndufitiye mbizi kuri papa kuzindikiye muri ofisi se bite ariko nawe niko bimeze bite sawa nanje kubwira ibya yanze bade hari umuntu witwaye se oya iracyari bati nyamuje yambwiye yuko dutinda kwishyura bari witwara hari n'uwaje ashaka kwishyura ndamubwira ihangane ndaramuha igisubizo kibyinze kuko nawe nyine arashaka kuba arijya yiha ntabwo ashaka kuyiha umuntu ufite umuryango kandi yangiriye icyizere cy'uko nyine nzamufatira neza inzu rero nkaba nifuzaga ko cyangwa se nabasaba ko twayishyura vuba bikava mu nzira kugira ngo batayidutwara sinzi ko haramutse bayidutwaye twabona indi nzu nziza iri ahantu hasa nk'aho ya narayishimye iriya nzu ni nziza ngo twanayishyura ariko buriya nta kibazo gusa ibikoresho se wamaze kubibona wapi nta gikoresho na kimwe mfite dada nta matera nta kiyiko nta gikombe mbese ibintu byose biraruhije birangoye ariko ngomba kubikora sibyo birangoye ngomba kubikora ni inshingano zanjye kugufasha sibyo ariko nawe ugakipinga iyo disipurine kugira ngo ubashe kubaka ubuzima bwawe ntabwo nzahora ngo ubwo bufasha nta nubwo hari undi muntu uzategereza ko azaza kugera gute kwita ku buzima bwawe utabanje kubwitaho mbere na mbere ko abantu baza kugufasha hari ikintu nawe ugomba kubanza kwifashaho sibyo uba ku buryo bw'imibanire bwiza n'abantu uvuye mu tundi dukosa twose twatuma utabona rwa rukundo rw'abantu sibyo bikoreho kandi nzi ko uri umukobwa umunyabwenge ufite gutekereza kwiza no wenda gira gutyo ukagira kidobya ariko nzi neza yuko ubishatse wahindura your behaviors ukabasha kugira guti kubaho neza sibyo so tumutora sibyo ndazi kubikoraho gusa bo ntabwo nindagiza akazi kari naza kugufata tukajya tukabikemura ukakora gusa uragenda listing ibikoresho byose ukeneye kugira ngo byibanze ari ukuryama ari uburyo abantu bashobora kwicara baje kugusura then noneho dadi n'intebe ntuzi tuza gusura tuzicarayo cyangwa bagenzi bawe wewe nta kibazo wakicara no ku buriri ariko se wamugana abandi bakicarayo nakwicara sorry dadi sorry ariko nyine kubera ukuntu mwisanzura nka papa wanjye banumva niyo naguha karibu mu cyumba nta kibazo ibyo ni ibindi sibyo ibyo ni ibindi gusa ibyitwaramo neza nibyo namutangira kumubwira ejo cyangwa ejo bundi amateka azahinduka wow thank you so much birandeba nafite ukuntu nawe ubundi hari ahantu nabonye ari heza baramutse bagutwaye byaba ari ikibazo sibyo hello
ndabizi ko nta kindi nakora ariko umutima